Reka nkubwire Imana yarambwiye ngo irirahiriye igiye guhana. Nukuri k'Uwiteka niko Imana yambwiye. Yarambwiye ngo igiye guhana ahantu hatandukanye, igiye guhana umuntu wese, igiye kudushyira ku munzani. Umuntu wese wakoze neza agiye kubihemberwa, umuntu wakoze nabi iri witabiwa. Ndakumva ma shawidi wiri bini tase ndakuditaya before ndakumva Imana irambwira ngo difo ari wishadi widi piforewa eni widi fome. Imana irambwira ngo igiye gushyira abantu ku munzani. Uwiteka Imana arambwira ngo byose byarumviswe, nta kintu Imana itavuze, ari icyiza cyangwa ari ikibi. Imana irambwira ngo umurimo wose ugiye kuza mu rubanza. Umurimo wa gishumba ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'abahanuzi ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'abaririmbyi ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'abacuruzi ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'umuntu wese, aba umumotari, aba umushoferi, eliwita ya bifo. Imana ditando yarambwiye ngo ditape forewa. Imana izanye umurimo wose mu rubanza, ije guhemba no guhana, ari ibyiza cyangwa ari ibibi. Imana igiye kubibahembera. Mbwira Imana ntuwiteka, ndakwinginze kugira ngo ugirire imbabazi abantu. Imana irambwira ngo ugende utangariza abantu ngo nababajwe n'ubusinzi abantu bivanzemo kandi bari baramenye izina ryanjye. Irambwira ngo nababajwe n'isura abantu biyambitse bakayikoreramo ibyaha. Piri wiri birita fobe nase globinima shando de kide mere forewa topi fore manda kuwa idi wifobe nase. Imana tando pesanima zari widista fome. Imana irambwira ngo yababajwe n'ukuntu abantu eni witaya bifo eno bari barabanye n'Imana, barimo bayinginga bayibwira ngo nudusimbutsa kino gihe tuzagukorera, tuzabana nawe, ntituzakuvaho, tuzatitaya bifo, tuzafasha imfubyi, tuzafasha abarushye, tuzafasha abaremerewe. Ariko Imana irambwira ngo eni wiri bini tanse. Abantu bishimiye ko amasezerano bahawe n'Imana asora, ariko ayo bahaye Imana barayibagirwa. Imana irambwira ngo fobenayi. Imana ije guhana, itegura igihano mama. Imana ije guhana, itegura igihano papa. Imana ije guhana, itegura igihano wa mukobwa we. Imana ije guhana. Umurimo wose ugiye kuza mu rubanza. Eri witaya biforima. Igihe cy'umwijima kiraje kandi kiragutunguye. Ni Imana yabimbwiye. Imana yarambwiye ngo before igihe kitungurwa kiraje. Ndagira ngo ngutangarize aya magambo. Imana irabizi neza ibyo ukeneye, irakuza amazina, irakuza aho utaha, irakuza ubuzima bwawe. Iri witando enifobena. Imana irakuzi ariko before mashando. Imana yavuze ijambo ryiza, iravuga ngo kanongeye ngushimire nkwifuriza umugisha w'Imana aho uherereye hose. Imana zigize zose dutuye ko arenye. Reka nanjye nkwifuriza umugisha w'Imana wakoze subscribe. Imana igweze umugisha nawe utarakora subscribe, ukora subscribe, share, comment. Imana ishobora kugirira neza. Kadushimira abakunzi bacu bari basanzwe uburengerazuba mu gipfu majyaruguru. Tubabwire ngo umugisha w'Imana ni wabone cyo. Ntabwo nzi igihugu uherereyemo, ariko ni mu gitondo ubwe mugira umunsi mwiza kandi nabwo nemba ngo mu mugoroba mwiza. Nkubwire ngo ahari kurira kwa ari umuntu bwacya mu gitondo impondo zikavuga we kwivutsa ubuzima none harutejo hashize. Ni mu nyemere kwagize umugisha, kwagira umugisha n'Imana kongera kwakira umukozi w'Imana cyangwa intumwa y'Imana. Turakwakiriye. Amena. Murakoze cyane kunyakira, ndishimye kuba ndi hano. Imana ibaho umugisha. Amen. Amakuru yawe? Amakuru ni meza, ndashimira. Umeze neza? Nta kibazo mu mwuka no mu mubiri, ntago ndwaye. Umwami Yesu aravugana nanjye nkumva. Amen. Amen. Hanyuma turucunguje uburyo umwe twakire udusengere Imana yo twinjira mu cyo Imana igutumye. Amen. Habwa icyubahiro Kristo. Urera kandi urakiranuka, ntawakubanje nta nuzaguheruka. Uritangira ukaba n'iherezo. Uyu mwanya tuguhaye ikaze na karibu muri kino kiganiro kugira ngo kiyobore dutangiye kugeza dushoje ijambo kurindi tube turi kumwe. Amen. Amen. Hanyuma ntabwo none umunsi ndi buze kubaza. Habona ndakuvuga ngo umwami Yesu naze aganze. Avuga ngo maranata. Umwami Yesu naze, maranata. Umwami Yesu naze, umwami Yesu naze, maranata.
Imana yawe icubahiro. Amen. Hanyuma katwakire utufatiraho utugezeho Imana igutumye ijambo ni ryawe. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Nari mbinyotewe kano kanya kugira ngo ntumike buno butumwa butari butinde, ahubwo ari ubutumwa Imana impaye kugira ngo mbutambutse kandi byihuse. Nitwa Emmanuel Hategekimana. Habura gato Imana isohoza amasezerano. Habura gato ntabwo ari izina ry'ababyeyi, ahubwo ni izina ry'umurimo w'Imana. Uko Imana idutije ubuzima tuzajya tugenda tuganira ku mateka yaryo, ariko habura gato Imana irayasohoza. Nihimbazwe, Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana twihuse. Umubwiriza 12 umurongo wa 13 haranditswe ngo iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe, wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese, kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza n'igihishwe cyose, ari cyiza cyangwa ikibi. Imana iduhane umugisha. Imana yarambwiye ngo mwana wanjye genda wihuta uvuge aya magambo. Njya nkunda kuvuga ibigendanye nuko Imana yabimbwiye ntaciye ku ruhande. Imana yarambwiye ngo igihe kiraje kandi kirasohoye, ubwo abasengeye mu mwuka bagiye kugaragara, kandi ubwo abasenze baryarya Imana bagiye kugaragara, ubwo abantu babanye n'Uwiteka nyakuri bakomatana nawe bagiye kugaragara, n'igihe umuntu utarumatanye n'Uwiteka agiye kugaragara. Imana yarambwiye ngo mwana wanjye dore imigezi irakamye. Ndayibaza nti imigezi ikamye ni iyihe? Imana irambwira ngo ni amariba y'abanyamasengesho, ni amariba y'abantu bamenye Imana. Imana irambwira ngo imigezi irakamye. Mbaza Imana nti ikamye mu kahe gace? Imana irambwira ngo ugende utangarize umuntu wese wumva ururimi uvuga, umubwire ngo imigezi irakamye y'impande zose. Imana irambwira ngo ni igihe kigeze kandi gisohoye cyo kugira ngo Imana iguhembere ibyo wakoze, ari byiza cyangwa se ibibi. Nimba warakoze iby'umumaro, Imana ibiguhembere, kandi nimba warakoze ibitari iby'umumaro, nabyo Imana ibiguhembere. Riwitala benesti fore bayesire no before ma shandi widi before wa ndakumva Mana. Imana irambwira ngo kandi itambutse ahantu hatandukanye. Imana iratambutse muri iyo biro ukoreramo, Imana iratambutse muri uwo muhanda ubamo, Imana iratambutse muri urwo rugo rwawe, Imana iratambutse topifore baya stika ediwiri bini stai gome besa fore manda sikwe tupifore wa. Imana iratambutse igiye guhemba no guhana. Imana irangije irambwira ngo dore igihe umuntu atifuzaga kunyuramo, nacyo ngicyo kiraje kandi kirasohoye. Mbaza Imana ni igihe umuntu atifuzaga kunyuramo ni ikihe? Imana irambwira ngo mu migenzereze y'umuntu ahora ateganya amahoro gusa. Kandi koko mu Kinyarwanda cyiza niko bivugwa, umuntu ateganya amahoro, ibibi byo birizana. Ariko Imana yarambwiye ngo eliwita ya bastifo. Mu buzima busanzwe tumenyereye yuko ibibi bishobora kubaho mu buzima, cyangwa se n'ibyiza bikabaho mu buzima. Kandi umuntu wese ahari birashoboka yuko ashobora kumva uwagize ibibazo, agashobora kumva n'uwagize ibisubizo. Ariko Imana yarambwiye ngo igihe cyo kije nta tandukaniro rizaba rihari. Imana yarambwiye ngo abantu bose bazaba bari mu gihe kimwe, abantu bose bazaba bavuga ururimi rumwe, abantu bose bazaba bareba indoro imwe, abantu bose pifore baya stifore wadikide bazaba ditayigome bari kuvuga ururimi rumwe. Niko Uwiteka Imana yavuganye nanjye. Mbaza Imana nti
kuvuga ururimi rumwe bishatse kuvuga iki? Imana irambwira ngo ni igihe abantu bose Imana ditapi fore bayasire, Imana izaba imaze kubashyira ku munzani, niko Imana yambwiye, kugira ngo binitayigome ibone uko ihana abakoze neza inahembere abakoze nabi. Imana yarambwiye ngo adiwiri fo benase, hagiye kunyuramo igihe adipi fore bayasire, umuntu wese azaba ditayigome, azaba avuga ngo sinejejwe n'iki gihe, niko Uwiteka Imana yambwiye. Imana irambwira ngo umuntu wese azaba avuga ngo sinejejwe n'iki gihe, mbaza Imana nti bizaba byagenze gute? Imana irambwira ngo muri iki gihe hazaba hariho umwijima w'icuraburindi, hazaba hariho amarira menshi cyane. Uwiteka Imana arambwira ngo ugende ubitangarize abatuye isi. Imana irangije kumbwira ayo magambo, Imana imereza rino jambo dusomye riri mu gitabo cy'umubwiriza, igice ni icya 12 umurongo ni wa 13. Riravuga ngo iyi niyo ndunduro y'ijambo, ibintu byose byarumviswe. Imana imaze kumbwira ayo magambo irambwira ngo ndirahiriye, niko ijambo ry'Uwiteka Imana ryambwiye, rirambwira ngo ndirahiriye. Imana irambwira ngo yaravuze, ivugira ahantu hatandukanye, birashoboka ko yavugiye aho ukorera ukayumva ariko ukaninira ijwi ryayo. Birashoboka yuko yavugiye muri icyo gihugu urimo ukayumva ariko ukanirira ijwi ryayo. Birashoboka ko yavugiye mu nzozi ukayumva ariko ukanga gushyira mu bikorwa iby'ijambo rivuga. Imana yarambwiye ngo ninze mbigusubiriremo, tita ya before bayasire eniwidita. Ubundi Imana yavuze ijambo ryiza, yaravuze ngo nta kizagera ku muntu Imana itabanje kukimenyesha abahanuzi, niko ijambo rivuga. Ndeka nkubwire, Imana yarambwiye ngo irirahiriye igiye guhana, ni ukuri k'Uwiteka niko Imana yambwiye. Yarambwiye ngo igiye guhana ahantu hatandukanye, igiye guhana umuntu wese, igiye kudushyira ku munzani. Umuntu wese wakoze neza agiye kubihemberwa, umuntu wakoze nabi iri witabiwa ndakumva ma shawidi wiri binitase ndakuditaya before ndakumva. Imana irambwira ngo difo ari wisha diwidi piforewa eni widi fome. Imana irambwira ngo igiye gushyira abantu ku munzani. Uwiteka Imana arambwira ngo byose byarumviswe, nta kintu Imana itavuze, ari icyiza cyangwa ari ikibi. Imana irambwira ngo umurimo wose ugiye kuza mu rubanza, umurimo wa gishumba ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'abahanuzi ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'abaririmbyi ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'abacuruzi ugiye kuza mu rubanza, umurimo w'umuntu wese, ab'umumotari, ab'umushoferi, eliwita ya before. Imana ditando yarambwiye ngo ditape forewa. Imana izanye umurimo wose mu rubanza, ije guhemba no guhana, ari ibyiza cyangwa ari ibibi. Imana igiye kubibahembera. Mbwira Imana ntuwiteka, ndakwinginze kugira ngo ugirire imbabazi abantu. Imana irambwira ngo ugende utangariza abantu ngo nababajwe n'ubusinzi abantu bivanzemo kandi bari baramenye izina ryanjye. Irambwira ngo nababajwe n'isura abantu biyambitse bakayikoreramo ibyaha. Piri wiri birita fo benase globinima shando de kide mere forewa topi fore manda kuwa idi wi fo benase. Imana tando personima zari wi dista fome. Imana irambwira ngo yababajwe n'ukuntu abantu eni witaya bifo eno bari barabanye n'Imana, barimo bayinginga bayibwira ngo nudusimbutsa kino gihe tuzagukorera, tuzabana nawe, ntituzakuvaho, tuzatitaya before, tuzafasha imfubyi, tuzafasha abarushye, tuzafasha abaremerewe. Ariko Imana irambwira ngo eni wiri binitanse. Abantu bishimiye ko amasezerano bahawe n'Imana sora, ariko ayo bahaye Imana barayibagirwa. Imana irambwira ngo
fobenayi. Imana ije guhana, itegura igihano mama. Imana ije guhana, itegura igihano papa. Imana ije guhana, itegura igihano wa mukobwa we. Imana ije guhana umurimo wose ugiye kuza mu rubanza. Eri witaya before ma, igihe cy'umwijima kiraje kandi kiragutunguye. Ni Imana yabimbwiye. Imana yarambwiye ngo before igihe cy'itungurwa kiraje. Ndagira ngo ngutangarize aya magambo. Imana irabizi neza ibyo ukeneye, irakuza amazina, irakuza aho utaha, irakuza ubuzima bwawe. Iri witando enifobena, Imana irakuzi ariko before mashando. Imana yavuze ijambo ryiza, iravuga ngo mushaka Uwiteka bigishoboka yuko abonwa. Kabiri iravuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose ditando muzabyongererwa. Reka nkubwire, Imana irabizi ko ukeneye umugabo, Imana irabizi ko ukeneye amafaranga, Imana irabizi ko ukeneye gukora ubukwe, Imana irabizi ko